Mwabanye mumaze igihe kingana iki mukundana? Mutware wanjye twabanye twatangiye gukundana 86. Hanyuma dukora ubukwe muri 89, imyaka itatu. Bariyakiriye ko nyine bamfite nka mami, narabwiye ati ninjye namwe. Ikindi cya kabiri, turi kumwe n'Imana, icyo mushaka mujye mukimbwira nanjye nyibwire data. Mbese urukundo rwacu rwahoraga ari rushyashya, tukamera nk'aho turi abafiyanse, tukamera nk'aho turi abafiyanse. Bikimara kumbaho ndavuga ati Mana, ubu buzima ntabwo nzabushobora, cyane ko iyo twaganiraga nyine abantu bakundana bavugana ibintu byinshi cyane, nkamubwira ati ndadi ubuzima utarimo sinashobora kububamo. Nawe akambwira ati sinashobora kububamo. Umunsi umwe umuntu asigaye anapfakara afite imyaka 40, akaba yashaka undi mugabo. Urumva wari ukiri mutoya, niki cyaguteye ka undi mugabo, dore ko wari ufite n'abana bakiri batoya? Bashije ikintu gikomeye ariko bwira Imana ngo Mana, wemeye ko mba umupfakazi ndi muto kuri iyi myaka mfite, ngo usaba ikintu, zandinde kwandagara, zandinde kubyara abana mu bandi, uzandinde. Kandi ikindi, nari mfite umutware kimwe kimwe icyo wabarushaga ikiruta ibindi, yarankundaga cyane. Ikimenyetso iyo nabaga ndwaye ku buryo Yesu ni mwiza cyane. Haleluya, amen. Yesu ni mwiza cyane. Buriya Imana irumva. Narayibwiye ngo noneho rero Kreva we mu bana mfite guhera ku mano kugeza na kuriya avuga atuje, kuriya niko papa we yari ameze. Umubwire Imana iruta izindi mu buzima ni ukwihangana. Hanyuma rero Asiya, umukobwa wanjye mwiza nkunda, inkuru nziza, inkuru nziza TV. Tukongeye kubasuhuza abakunzi b'inkuru nziza TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muherereye mwese, uri mu Rwanda, muri East Africa muri rusange, Europe, Asia, Amerika, aho uherereye wowe aho uriho hose, wumve ko tugusuhuje. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ni inkuru nziza, njyewe nkaba nitwa Dieudonné, nkaba nasuwe n'ababyeyi abamama bagendanye n'Imana cyane. Tugiye kuganira byimbitse, ubu kibabona uhite wifuza kureba iki kiganiro, kuko ni Imana yagiteguye kugira ngo bagire ibyo babasangiza turi kumwe. Batugendereye kuri Gigs, ni ahantu heza habera ibirori bigiye bitandukanye, amakwe n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ahantu heza cyane, mwabonye ahantu atari heza. Muri tayari kuza, ni aha ngaho ubukwe bwanjye buzabera. Muri tayari gushananisha bukamerekeza. Yego, mumeze neza? Reka duhere kuri Mama Kreva, ubundi niwe mubyeyi wabyaye icyamamare, umukozi w'Imana kiduhembura mu buryo bugiye butandukanye. Mama Kreva, umeze neza? Umeze neza. Urakomeye, egereza mikorofone. Urakomeye, Uwiteka arakurinze. Ntabwo wari uzi ko tuzahura nkuhata ibibazo tuganira, ariko Uwiteka yari abizi. Nawe waratunguranye. Yego, iby'Imana biratungurana. Yego, Asi, urakomeye. Ndakomeye, ndashima gitari. Urakomeye cyane. Nishimiye kubana nawe.
Yego nange ndumva nishimiye kubana namwe. Yego ku mwaka mushya kuri twese. Mu mwaka mushya. Kuri twese nokuje. Kandi Imana ikomeze irembere. Amina. Yego reka dutangize ikiganiro cyacu dusenga kugira ngo iki kiganiro kiyoborwe n'umwuka wera kandi ibyo tugiye guhereza abantu Imana ikomeze ijyane nabyo. Yego mama Creva dusengera. Imana turagushimiye turaguhimbaje nyiringabo. Yego. Uri Imana nziza uratangaje. Uri Imana yo kubahwa uri data wa twese mwiza. Uri ubuhungiro bwacu rumufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Witwa Imana y'ibidashoboka himbazwa. Iki gitondo turakunezerewe kuko watwongereye kurama. Abantu baryamye ntibakanguka ariko twebwe twongerera uyu munsi. Turagushimira kuko waduhaye nk'inyongezo zina ryawe rikomeze ryubahwe. Igitondo turi muri uyu mwanya kuko umugambi wawe mwiza. Uririmbye aravuga ngo mfite ibyo mvuga kuri Yesu. Mfite ibyo mushima ngo Yesu wacu ni umugabo. Aravuga ngo ndyamye mu mahoro ngo niyoroshe imbabazi ngo urukundo rwe rurangose. Himbazwa Mana kuko tugotesheje urukundo rwawe. Iki gitondo duhaye akanjya keza kugira ngo tugire ibyo dusangiza abandi kubwo ubuzima wabanyemo natwe. Rugendo wagendanye natwe mwami komeza dufashe rero turi aha hantu tugire ubuntu n'Imana juru ryururike kubana natwe kuko ibingibi ntabwo tujya kubivuga ku mpamvu z'uko dushaka kwihimbaza cyangwa kwigaragaza ahubwo dushaka kuvuga ineza yawe kugira ngo abanyategenge basubizwe mu imbaraga kugira ngo abananiwe bumve ko hakiri Imana ibasha gukorana n'abantu bayo bana natwe muri uyu mwanya rero ntabaritswe ahubwo we muri wowe kawera w'Imana atuvugisha ibikwiriye kugirira umumaro sosiyete nyarwanda ndetse n'amahanga bose bazamenye neza Imana. Turagushimiye kuri kumwe natwe kandi ko witeguye gukora ibirenze ibyo twe dutekereza cyubahiro no guhimbazwa n'ibibi byawe mwami none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Yego bakunzi b'inkuru nziza TV nyabona ndakwinyiza kugira ngo ko uburyo ikiganiro nagiteguye ntikize kugenda uko nagiteguye ahubwo kigende uko Imana yagiteguye kuko nzi ko ari ikiganiro urareba ukageza ku musozo ukagira icyo ukuramo kandi dushimira n'abantu bakoze subscribe. Imana ikomeze kubaha umugisha bitwereke urukundo rukomeye cyane ko mwakunze ibyo dukora kandi niba nawe ukirebye utarayikora gikore kuko hano ni byiza gusa bihaca. Yego icyanteye ku guhuza aba babyeyi bombi basa nk'abajya guhuza amateka nubwo atari cyane completely ariko hari ikintu bagiye gutanga gikomeye cyane. Turi kumwe na mama Creva n'umubyeyi wabyaye papi Creva umuhanzi apfakara amaze imyaka 30 nibyo imyaka 30 apfakaye. Urumva ko uyu musa ngiye mufata nk'intwari nk'intwari ko beye cyane Asia yabihamya yabihamya imyaka 30 ni myinshi cyane pe na guhera wapfakaye ryari byagenze gute kaduhere kuri icyo kintu. Napfakaye muri 94 nari nkiri umukobwa muto nari mfite imyaka 28 niho napfakaye mfite nyina abana batatu. Natekereza ko ubuhamya bwanjye busanzwe bwumvikana cyane ku macana atandukanye ariko napfakaye mfite iyo myaka mfite abana batatu bato cyane. Mukuru yari afite imyaka 3 n'amezi 9 umuto afite imyaka 2 n'amezi uwo mukurikiye 2 n'amezi 6 umuto yafite amezi 3. Ubwo ni ukuvuga napfakaye Creva afite imyaka 2 n'igice. Muri ubwo buzima ufite uko wahuye n'umutware
ubwo buzima mwabanyemo mukabana mwabanye mumaze igihe kinga n'iki mukundana mutware wanjye twabanye twatangiye gukundana inani gatandatu hanyuma dukora ubukwe muri 89 imyaka itatu imyaka itatu yego yari bishyitse kugira ngo mwibanire akaramata ariko Imana ntago yabishimye ubwo ukimara kubona ubwo buzima bwo kumva ko wakiye kuba umupfakazi kumenyera ukumva umaze kumenyera ko upfakaye numva mwari mumaranye n'igihe gito yamubanye wabyakiye nka ryari wumva ukavuga ati ndabyakiye nta kundi ibintu by'ubupfakazi rero nta nubwo bimenyerwa ntabwo bimenyerwa igihe cyose nyine uhora wiyumva mo kuri wenyine ariko kubimenyera ukiyakira navuga ngo n'imbaraga ziva mu masengesho hari abantu binanira hari umuntu ushobora kuba akageza n'iyi myaka ingana nk'iyi imaze byarananiye munaniye kwiyakira kandi kwiyakira kuri umupfakazi biterwa nanone n'ubuzima ubayemo kubera ko hari ubundi umupfakazi ikintu kimutera cyane guhita asubira inyuma akajya gutekereza ko atafite umuntu abwira ibibazo akenshi cyane bituruka ko wenda agize nk'ikibazo abona yakagombye kugira umuntu umufasha kugikemura akabona ntawe uhari nyine ubundi nicyo kimusubiza inyuma n'uyu munsi ubu tuvugana mu myaka 30 hari ikintu mpura nacyo nko mu minsi ishize bimbayeho nagize akabazo hari akabazo nagize ntashaka kuvuga hanyuma rero nkagize mpita mvuga nti mpita mpostinga agafoto ke ndavuga ntubi yuhaba mba nkubwiye kano kantu kakamfasha none ntuhari icyo gihe n'abantu babivuzeho cyane baravuga ngo ngwihangane bamwe ngwihangane hari igihe batekereza ngo wasaze ariko ntuba wasaze ahubwo uri gutekereza ko kino kintu kikurushije imbaraga kuko iyo wari ufite undi muntu yaba wa wundi yari ahari yari kugufasha icyo kintu rero upfakazi ntibumenyerwa niyo uhuye n'ikibazo niyo waba ufite imyaka myinshi urongera ugasubira birayo ariko nanone bitavuze ko umuntu atiyakira bitavuze ko umuntu atiyakira sinakubwira ngo niyakiriye mu myaka yihe ariko numva ntangiye kumva mbyakira abana batangiye gukura batangiye kumfasha ubuzima ko hari igihe cye ubu ngubu barabumfasha bari mu cyimbo cya papa wabo ariko abana bakiri batoya cyane mbona ibintu byose ari njye ubibazwa niho cyane naremerewe ari bamaze rero kutangira kugira ibyo bamfasha gukemura niho natangiriye kwiyakira yego ku ruhande nyihere madame pastor Asia mubaze nawe ikibazo Asia amaze igihe gitoya nawe apfakaye benshi bazi urugendo rwe n'amateka ye yabanyemo n'umugabo we nakubaza muri iki gihe umaze mu bana ufite ntawe urakubwibaza ngo papa ese ari hehe urakoze cyane wenda hari igihe umuntu aba yibwira ko wenda abantu benshi cyangwa se bose bamuzi ariko atari uko bimeze mu cyumweru gishize hari ahantu nabwirije nyine ntanga ubuhamya nyine numvaga ni ahantu twe dusanzwe tujya n'umutware tugatanga ubuhamya tukavuga nyine imirimo y'Imana yagiye itugirira abantu nka batatu barayanyegera ati rero ibintu wavugaga twabyumvisha ariko nanone ntabwo ari neza ntituzi intangiriro dusobanurire ubwo nyine nagira ngo ntangire nibwira abantu neza
Mazina yanjye nitwa Uwanyana Asia. Nyine ndi umubyeyi mfite abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri. Umukuru ari mu myaka 10 n'ibiri hafi 13 umutoya n'ibiri n'amezi. Yego ndi umubyeyi Imana yagiriye neza ariko nanone nk'abandi mu mama wibana cyangwa se w'umupfakazi mu minsi yashize hari abarundi baje kunsura barambwiye ati oya ntukavuge ngo uri umupfakazi ngo ujye uvuga ngo muri umudorukazi ariko nyine ntago ari izina abantu bose bahita bumva barakubaza ati mbese umudorukazi ni iki sindi njyenyine ariko mfite Yesu turi kumwe twarasigaranye ariko tukaba turi umuryango mugari cyane mugari pe mu rugo turi abantu bagera muri 40 wenda ku bantu batatuzi neza ushobora kuvuga ati se abantu 40 bavuye hehe abo bana baturutse hehe umutware wanjye yari umuntu wakunze gukoresha ibiyobyabwenge atarakizwa yabitangiye ari umwana mutoya Yesu aza kumugirira ubuntu amugirira neza nyine arakizwa akijijwe yumva ko atihererana atagombye kwihererana iby'Imana imukoreye yumva yabisakaza mu bantu yasize inyuma akajya kubibwira no mu itorero yuko Yesu nta hantu kure cyane atajya kura cyane cyane mu byaha n'ahandi atajya ashyitsa mbese ashaka kwerekana yuko Imana ifite imbaraga kandi niko kuri Yesu afite imbaraga noneho we yajyaga ajya Nyabugogo nzi yuko agiye kuduhahira yakoraga umurimo w'Imana rimwe na rimwe agatwara n'abantu kugira ngo tubashe kubona ibirayi nyine yari n'umushoferi rimwe na rimwe akagenda ntazana amafaranga ahubwo akaza n'ababana bo ku muhanda ari abo yarutaga ara bari hejuru yiwe nyine bamusumbye imyaka akagenda akabazana akazana babiri akazana batatu abana nkabakira ni muri ubwo buryo abana baje kugwira twisanga turi abantu 40 ya ubwo rero nyine narindi kwivuga nsobanura naho abana bagiye baturuka ni muri ubwo buryo yamavu nari mvuze ngo turi umuryango mugari na n'uyu munsi abana nyine turi kumwe bamwe bakora barakora nyine tuzi turi aho ngaho abandi bari muri secondaire mfite nabo muri université yego turi umuryango mugari rero ubwo hari ushobora kwibaza umutware yatabarutse ryare nabyo akabatanye ya nabyo ndabivuga yatabarutse mu 2023 mu kwezi kwa gatandatu ku itariki 22 ubwo ni ukuvuga ngo kugeza umunsi wa none bibaye amezi 7 n'iminsi mikeya igihe gitoya nari nawe nari nkubajije urakoze kuba usobanuriye n'abantu wa mugana abantu baba bireba benshi ari ushobora kuba atabiza ari ubwo bwa mbere akubonye ya nani uyu munsi ari umuntu umpamagara akambwira atu muvuga butumwa uyu n'uyu ko adaherutse kudusura byagenze gute akamamagara nyine kuri telefone kuko nayo ndayikoresha nkamubwiye ati yarangije urugendo niyo mpamvu narishatse nyine kwibwira abantu yego nari nkubajije ngo ese ntabwo urumva na amezi make ashize nk'umubana ufite nyine abana ntabwo basobanukirwa byose harya yibwira ngo yaragiye azongera agaruke akubaza icyo kibazo abaza se papa yaragiye ntabwo azagaruka iki kintu waba warigeze guhura nacyo muri iki gihe umaze abana turi kujya gushyingura hari rusororo uhera ku mwana w'imyaka 2 kugeza kuri uwo nguwo mukuru nabwiye aba bafite ati nimunyegereza abana hano abana barabanyegereza ndibuka akimara gukora accident njyewe nahise njya kumureba ndebe ku inkuru ko kari mamo mu rugo hasigara na Dine na musaza wanjye kubibwira abana bibabera ikizami bagaca hakurya hakuno abana bakabaza ati se mami na dadi bari hehe ko
batari kubabona batangira kugira ikika ngo kuko nagiye ninjoro nko mu masayine ngiye kumureba ko ibyo ndi kumva ari ukuri abana nabo babuze ibitotsi bayoberwa ibyabaye bakavuga se ko iyo twabaga dufite abashyitsi mami na dadi babitubwiraga tukaba tutababona babaza Jacques mami na dadi bari hehe nyina barakomeza baracesheka noneho bikeye bwaho babona nta handi hano bagomba kubicisha abana babajyana mu cyumba bose barabegeranya w'imyaka ibiri n'uw'imyaka itanu yega mu wa mbere primaire n'uw'imyaka icyenda n'uwo w'imyaka cumi n'ibiri n'igice bose barabazana barababwira ati rero ubu tuvugana papa wanyu yapfuye uw'imyaka ibiri wenyine urumva ni mutoya cyane ariko uw'imyaka itanu yarigaraguyararira cyane n'abari aho bose bibatera kurira n'ababibabwiye barongera bararira bari bihanganye uw'icumi n'ibiri ajya muri dushe byabo ararira uw'icyenda ararira barambwira ati rero abana tumajije kubibabwira senga imana honde ndavuga ati mana nkomereza abana umutima mana nkomereza abana abana bararize nyine birarangira kuva icyo gihe bana barire na n'isaha ntarira rirongera gushoka ku maso nshatse kuvuga ko amasengesho yacu dusenga tubwira imana arumvikana arakora azamuka ari amagambo ariko yajya kuduhindukirira akagaruka ari ibikorwa amen ubwo naringeze hariya nyine tugiye gushyingura mbwira abantu bafite abana mu banyegereze hafi ndababwira ati rero bana banjye ubu tuvugana papa wanyu byarangiye ahangaha niho tugiye kumushyira ntago agihumeka nkakora ku mitima yaba nkumvira dundira nkababwira ati nimutuze mu izina rya Yesu nimutuze umutima barinze bamugezamo nta mwana urongera kurira mbese nshima Imana yabakomeje yankomereje abana noneho natunguwe no kubona amanota banzaniye atabaruka abana bari bari mu bizamba siko bageze muri za 90 za 80 ndabasemana aya manota abana banzaniye aturutse hehe avuye kuki baragendaga bagakora bamara gukora bakongera bagataha nyine twari turi mu kiriyo numva ni igitangaza numva nshimye Imana numva hari ibintu Imana ikorera ahantu mu ibanga yo ikabigarukana ari ibintu bimeze gutya bifatika nshimiye Imana ko yampereye abana kwiyakira none icyongeyewe Imana yacu ni ukuri ko Imana ni igitangaza uzi ukuntu basa neza uzi ukuntu babyibushye nkibaza se Mana uyu mubiri abana bafite bawukura kuki uturuka hehe ariko Imana ni umukozi w'umuhanga ni Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera iyo yategetse iyo avuze ngo iki kiraba gutya kiba gutyo nyine yabivuze nta muntu n'umwe ushaka kwitambika icyo Imana yavuze ubwo rero nashimiraga Imana ko abana bameze neza ni ukuri nta kibazo bariyakiriye ko nyine bamfite nka mami narababwiye ati ni njye namwe ikindi cya kabiri turi kumwe n'Imana icyo mushaka mujye mukimbwira nanjye nyibwire data papa wanyu yaratashye ari mu ijuru namwe nubwo muri abana batoya mugomba kuzaharanira gukurana imico myiza kugira ngo natwe tuzamusange tuzongere kumubona mbinjizamo nyine iyo myumvire yo kubaha Imana kandi hamwe n'Imana ngenda ibintu bigenda mbona biba neza bijya mu buryo shima n'Imana nanjye meze neza muri make genda niyakire genda niyakira ubwo ushaka kumaza ati ni kucyo mbwiye gutyo no kuvuga ngo hari umuririmbyi arimbye ngo ese babyeyi ko mbona muhora n'ibyishimo kandi bibaza ari impande n'impande ni igiki gituma urabona upfakaye mu gihe gitoya ariko uri kukureba bama kreva turandaza kumubaza igihe we yamaze nko muri aya mezi umaze we yari ameze ati ni igiki nirihe banga rigutuma nta kindi twishingikirijeho ni Yesu wenyine ubundi inkuru ikimara kungeraho mu buzima busanzwe nakundaga umutware wanjye
mami uyu nguyu arabizi abantu benshi barabizi nawe akankunda mbese urukundo rwacu rwahoraga ari rushyashya tukamera nkaho turi abafiance tukamera nkaho turi abafiance bikimara kumbaho ndavuga ati mana ubuzima ntabwo nzabushobora cyane ko iyo twaganiraga nyine abantu bakundana bavugana ibintu byinshi cyane nkamubwira ati ndadi ubuzima utarimo sinashobora kububamo nawe akambwira ati sinashobora kububamo umunsi umwe arambwira ati uzi yuko nzagutanga gupfa ndamubwira ati hoya se kandi sheri gute ati njye Imana yarabimbwiye narabiyisabye kuko sinashobora kubaho ntakubona ubuzima utarimo ntabwo nabushobora ati niyo mpamvu nzabanza n'Imana yarabimbwiye ndamubwira ati ariko ntago ari vuba ahangaha ni kera wenda twarashaje uzagenda mbere yanjye ariko nyine hari ibintu Imana yaduhishe sinibwire ko nyine ari ibintu bigiye kuba vuba no muri icyo cyumweru atahamo ni ibintu twakundaga kuvuga cyane ni ibintu twakundaga kuvuga cyane hari ukuntu nyine abantu bakundana bajya bicara bakaganira umunsi umwe twavuye mu rugo agiye nkivuga butumwa ku gisenyi yanamwe ati none nshiri njyewe nyigereza ahantu ngiye kwisengera nyine kerike para barokore arantu tujya dusengera tuva mu rugo ngiye kwisengera nawe agiye mu ivuga butumwa ndamusengera Imana igendane namwe twicaye mu modoka arambwira tuzi n'ikindi ubu tuvugana ugiye kumperekeza namwe se reba ukuntu nambaye ubu ndaguherekeza gute koko ubwo nari mfite nari niteze igitambaro n'akabodi n'ikijipo kirekire ndavuga se ndahinguka hehe nambaye gutyo uzi ikintu nahise nkora hari agashope nari mfite mibaga nahise nkitera hano bihinduka nk'umukenyero ndamubwira ati ari twagiye tuhita dufatira tujya mu mirimo w'Imana igisenyi tugenda tuganira imirimo y'Imana ukuntu twayibonye ukuntu yaduhaye inzu ukuntu yatugaburiye ukuntu Imana yatwambitse tugenda tuvuga Imana ndamubwira ati sheri ibiganiro byawe ndabikunda nzagukumbura n'ukuri nivugira gutyo kumbi simenye ko umuntu ari kugenda nkurwaho narishatse kuvuga iki mbese twarakundanaga twiyumva nagamo bitari ibanga bitari ibintu nyine umuntu ashakisha bakibimbwira numva ntago nzabishobora mu mutwe wanjye numva birivangavanze umutima ukambwira ntuzongere kurya ntuzongere gukaraba ntuzongere gusokoza ntuzongere no gusinzira kuko numva numva koko nibyo mu mutima urwaniramo amajwi menshi menshi cyane ariko hari ijambo rimbwira ngo amajwi y'amazi menshi mbese n'umuraba mwinshi ukomeye w'inyanja ngo uwite kuri hejuru yabyo abirusha iki imbaraga mu mutima wanjye hari amajwi menshi ariko mbwira Imana ndengera Mana ntabara niwe wenyine ushobora kuza ukampumuriza nkabasha guhumurika nkabasha kumva ihumure mu mutima Mana ngwino usange nyegera kuko ndumva no gusara nasara tumugeza hariya ku bitaro nyine Kacyiru nkomeza kwinginga Imana mu mutima turahindukira tugeze mu rugo nsuza abantu bari muri saro mita ninjira mu cyumba cy'amasengesho wanjye hari ahantu nyine dusengera gira Imana ati rero ubu ni njye nawe singiye kuryama ndashaka ko tuvugana ndayibaza ibi uri kunkora cyangwa unkoze ni ibiki kuki ushaka kunkora ibintu nk'ibi ngibi kujya mu mishyikirano tuganire ubundi ngwino unyegere ngira Imana gutyo irangije irambwira ngo mwana wanjye ese winte tabele we ntabwo ubizi wagiye mu mishyikirano n'Imana wayishyize mu rubanza twagiye mu rubanza nyihakarimo mu rubanza yego ariko yabo yaranditse mana nyagasani ntabwo wabaza Imana ati mbese niba icyo uri ko urakora nibwo bumana bwayo ndapfukama mbwira Imana ati karibu ngwino tuvugane imbwira ijambo ryiza nakunze ibanze irambwira ati umwana wanjye ubu tuvugana turi kumwe
ubundi hari ukuntu umuntu aba yumva hari ibintu bimutsikamiye umutwaro hano mu mutima ku bitugu hano ku mutwe ukumva uraremerewe ikimbwira gutyo numva hari nk'ikintu kinkuyo ndavuga kumbe umutware wanjye tuzongera kubonana imbwira irindi jambo ryiza ryanyuze umutima irambwira ati mwana wanjye ndagukomeje ku cyumbwira ngo urankomeje uwo nkunda wa mutwaye ushingira ko ironye nsubemo bwa kabiri ati mwana wanjye ndagukomeje usi uko byakunze nasoje gusenga numva mu mutima hari ibindi bintu byabaye numva nahise njya no ku meza ndarya utubuto nywa n'amata ndayakunda usuko nagiye kuryama bikemera ngasinzira bikemera ubundi yamaraga iminsi itatu ngivuga butumwa sinasinziraga ariko byarantunguye niba ari umuntu ugira ibitotsi nigera ku buriri egare guhita asinzira rero data nababwiraga imana ivuga bikaba yategeka bigakomera umukozi w'umuhanga nkaho ngaho hari umuntu kenshi hari ukuganira n'umuntu wavuga ati imana iravuga kandi igakora yemera ko ikora ni igice kimwe ariko akaba atemera ko ishobora kuvugana nawe cyangwa ikagusanga ese koko ibyo bintu birakora kandi ndi kubikubwira birakora birakora nkubwo ngiye yaramwete mwana wanjye nkwambitse imbaraga ndabibaza ushingiye ku kimana ni iki byibuze wambwira uhereyeho umbwira ngo nambaye imbaraga wantwariye uwo nkunda numvaga tuzabana ubuzima bwanjye ndabimwira nibwo twari dutangiye kurya ku bisubizo waduhaye none imyaka ibiri itarashira uramufasha uramutwaye ubu ibyishimo ndabikura heye kuko sinari kubikura heye usibye imana ivuga bikaba yategeka bigakomera nuko nasoje gusenga numva mu mutima hatangiye kugenda hacya hacya numva umunezero kugenda ugaruka sinzi ukuntu imana igiye ibigenza maze bikemera yego numvaga ngiye kuzagenda nkahorota nka uruzinga ariko ariko uko iminsi igiye ishira nkabona ahubwo nabyibushye ndavuga ati ziko bya bintu by'imana bikora birakora ni ukuri birakora imana yakoze ibirenze mu buzima tutari twiteze yagize neza twabonye imana nyihere mama Creva uri umuntu urumva hasi amaze amezi arindwi apfakaye uwo amaze imyaka 30 umubyeyi we ese muri ayo mezi arindwi wari umeze ute buriya rero imipfakarire ubu yasiya itandukanye n'iyanjye cyane yego nda no kubibwira abantu urumva asiya yapfakaye nta nduru ziri ku musozi yego asi yapfakara asigaye mu nzu yego noneho ngewe muri ayo mezi arindwi nari ndi mu ruzerero yego urumva birahabanye cyane completely birahabanye cyane mu mezi arindwi rero ngeweho nari mubisi mbese ibisebe byaraviriranaga byo mu mutima kuko urumva uri kubungera urabungana n'abana uri kubona nta mahoro ahari ntuzi niba ikirere kizongera kuvusha izuba mbese nari ahantu njye mu mwijima ntabwo natekerezaga ko ntabwo nari nzi ko ubu nzaba nkiriho nakubeshye mana ni nziza numvaga nzaba narapfuye kuko nahoranaga agahinda kenshi cyane ko nakunze kujya mbivuga mu buhamya ariko simbivugeho cyane kandi n'ubu simbivugaho cyane mu gihe cyanjye cyo gupfakara kubera urwo ruzerero twarimo nyine njye nari ndi kumwe na mabukwe na muramukazi wanjye mutoya nta mahoro nari ifitiye hagati muri bo ntabwo byari byiza yego noneho ugize kuba upfakaye bitunguranye ikindi kintu buriya asi yandusha ni uko byibuze we yanagiye agashyingura akamenya ngo
umutware wanje namubonye nabonye nabonye iherezo rye naribonye nabonye nagiye ndapfunya ndamwambika mushyira muri serikeye abantu baramerekeza tujya gushyingura noneho rero njyewe nari mfite n'ikibazo gikomeye cyuko naribazaga se koko yarapfuye nari mbizi ko yapfuye kuko bamutwaye turi kumwe yego ariko kuba ntarabonye umurambo we aho ushinguye si ushingura sabwo yigeze ashingurwa ubu kugeza uyu munsi n'ubundi igikomere mporana nuko ntigeze nanamushingura byibuze urumva rero biratandukanye no buhamya butandukanye cyane yego kuko urumva njyeweho namaze igihe kirekire ntekereza ko tuzagenda mu nzira tugahura afite wenda nk'ahantu ari kubera ko ntabonye nyine umurambo we cyakora abantu barambwiraga ngo bawubonye ariko njye sinabonye umurambo we cyakoze hari igihe nigeze icyo gihe urumva ko nyuma y'ibyabaye nyine twaje i Kigali hanyuma nigeze njya mu cyaro rero ngezeyo ndavuga ngo reka nce ahantu bamwiciye ndebe ko hari akantu k'akamenyetso nahabona hanyuma mpageze masanga agapira agiye yambaye agapira kano ka t-shirt kamanitse mu giti noneho hari n'akantu bari baraseruye nyine ngo babashyiramo ko bamwicanye n'abandi n'undi mu papa hanyuma akantu baseruye ngo basa n'abamushyiramo n'ababashyiramo mwako kobo masanga mw'imisatsi yageraga imisatsi y'amarende muntu mba bantu mubizi narayibonye nyine imisatsi mbonaniye nako gapira kamanitse ubu ngubu hari igihe najyaga ntekereza nkavuga ngo ubonye iyo mba narafashe ako gapira usibye ko nta mbaraga nari kubona zo kugafata narahageze nyine ndacangagikirwa urumva mu mutwe bihita byivanga ariko ngo njya ntekereza ngo iyo mba narafashe ako gapira ngashyira mu iyo misatsi nkazabijyana nkajya ku nkabishyingura nkazajya mvuga ngo nanjye nashyinguye umuntu wanjye urumva rero biratandukanye urumva ari kwiyakira mu mezi arindwi ntabwo njye byari gushoboka kuko namaze igihe kinini umwaka urashira ibiri irashira numva hari igihe kizagera hari n'igihe namwikangaga nabona nk'umuntu nk'uriya muhungu tureba w'igikara muremure ahita mvuga kuri ameze nkawe nkaza gusanga siwe ariko mubitekerezo gutekereza ko ariwe mu mezi arindwi rero njye byari bibi cyane yego umuntu ashobora guhita yibaza ubu ngubu umuntu asigaye anapfakara afite imyaka 40 akaba yashaka undi mugabo urumva wari ukiri mutoya niki cyaguteyeka undi mugabo dore ko wari ufite n'abana bakiri batoya bashije ikintu gikomeye ariko Asiya yavuze ukuntu umutware we bajyaga baganira akavuga ngo bari njye usabanza gupfa ariko icyo kiganiro ngira ngo imiryango yose irakigira ko maze kubyumva n'abantu benshi kandi nanjye twajyaga tubiganira akambwira ati Imana izamfashe nzapfe mbere yawe nanjye nkavuga kuri uwo mugome kubera noneho na situwasiyo twari turi kumwe nyine z'amafamiye twari turimo z'amafamiye aba ari kuri uwo mugome urabona upfuye wansigaye ubuse ko ari wowe uhagurukira umuryango ubuse upfuye aba bana nabagira gute arambwira ati oya ibyo ari byo byose abagore muzi kwihangana upfuye njyewe mpfuye n'ibibi ati ndumva Imana izamfashe ati kuko gushaka undi mugore byangora kandi koko abagabo ntabwo yaba ari wowe wasigaye ntiyari kugeza icyo gihe kimeze nk'uko meze ntabwo byari gushoboka yego ku buryo hari n'igihe abana bajyaga babimbwira bakurikije ibyo bagenda babona bakavuga ati mama burya rero nubwo twakubititse tugahura n'ubuzima bushaririye ariko uko biri kuba ari we twasigaranye twumva bipfuye kuruta
ati kuko papa yarazi gushaka amafaranga dukurikije uko bitubwira yarazi gushaka amafaranga batubwira ko yarafite amakategori yose yari kuba n'umushoferi wenda cyangwa no gucuruza yarabimenyereye hanyuma wenda akaba yanagira yashaka ubuzima ariko yabushakira mundi mugore ntituzagira ubuzima nk'ubwo dute nk'ubwo turimo ariko ubu ngubu wowe twasonza turi kumwe twaba twariye turi kumwe tubwo rero nyine nuko Imana yabigenje tubabajwe nuko papa yagiye ariko kuba turi wowe twasigaranye byibuze tuzi ko tuzagumana byari mu mugambi wawe hanyuma rero cyo mbajije rero cyo kuvuga ngo imbaraga nazikwihe zatumye nta nashaka uko twagendaga tubiganira hari ukuntu yanyuzagamo akambwira ngo ariko se ngo uramutse usigaye ngo nanone ndamutse mpfuye ngo wagenda ukishakira ngo ibindi bigabo ngo abana banjye bakandagara ako kantu numva hari ahantu gafashe mu mutima amaze gupfa rero none usibye ko nanatekerezaga ukuntu umugabo wanjye twabanye n'uburyo twakundanaga numvaga nahise numva nta wundi mugabo nabona umeze nkawe cyane ko buriya abantu hari ukuntu ugenda unareba iyindi miryango yagize ibyo bibazo ubundi bakunda kuvuga ko urushako rwa kabiri rudahira abantu cyane inshuro nyinshi kandi nanjye nagiye nanjye narabigenzuye pe urushako iyo wagize umugisha wo gushaka umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza iyo wongeye gushaka ntushobora kubona umeze nka kandi koko neza abantu bose bahuze mahirwe za rimwe abantu bose ntibahuze imico hanyuma rero mfata umwanzuro ndavuga nti ubu rero kubwo umugabo wanjye apfakaye ndibuka umwe urwo ruzerero turorongotana twagiye muri Congo nkajya njya mu kiliziya cy'ahantu bita ikadutu buri gitondo najyaga mu misa ya mbere ariko noneho ntakitaye kuri bya bindi byo mu Gatolika bavuga ngo barasenga bakora ku kimenyetso ngo ibyo padiri avuga sinabyitagaho ahubwo njye nari mfite ahantu mpfukama bimwe byo guhaguruka no kwicara no gupfukama no kugira gute njye sinari simbaga byitaye ahubwo nabaga mfite ibintu ndi kwibwirira Imana bwira Imana ibintu bimeze gutya bwira Imana ngo Mana wemeye ko mba umupfakazi ndi muto kuri iyi myaka mfite ngo saba ikintu zandinde kwandagara zandinde kubyara abana mu bandi uzandinde kandi ikindi uzandindira abana gusufura kugeza ku rwego nubwo byanatubayeho ariko Imana ishimwe uko nasabye Imana niko yangengereje ndavuga nti uzandinde ko nazabona hari umwana wanjye wacuramye umusatsi kubera imibereho mibi ni hanyuma rero ubundi nyifatire rero fate tugendane hanyuma ufata amaraso yawe Yesu yego uyavange nayange kuburyo Yesu ni mwiza cyane haleluya amen Yesu ni mwiza cyane buriya Imana irumva narayibwiye ngo umare icyaka cy'abagabo cyo gutekereza undi mugabo imaremo hanyuma niko byanagenze ko byagenze niko byagenze Imana iramfasha kuva kuri iyo myaka kuva muri 94 kuva kuri iyo myaka kugeza kuri iyi myaka numva nta kintu nta rubanza nifiteho numva ndi umukirisitu kandi nkumva Yesu ko namusabye niko yangengereje hanyuma rero maze gufata uwo mwanzuro wo kutazongera gushaka undi mugabo mpita noneho ntangira no kwinjira mu bihe byo gusenga nyuma yaho 95 niho nakijijwe hanyuma ninjira mu bihe byo gusenga ndakuraho n'uyu munsi ubuzima bwanjye ni ugusenga tubana barabizi hanyuma rero iyo ugenda wegera Imana Bibiliya iravuga ngo ni wegera Imana nayo izakwegera n'urwanya Satani nawe azaguhunga nta handi rero turwanyiriza Satani ni mu bihe byiza byo gusenga hanyuma rero iyo ni mu bihe byo hari uburiri by'inkonda wavuze ngo
ngo bihe nsenga uwiteka ngo bintarura mu mpagarara ngo nigiraho data ari muganyira ibyo nkenye byose aravuga ngo mu bihe by'umubabaro ngo bimpumurize umutima ngo ngatsinde ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga imana nishimye imana ishimye cyane hanyuma rero muri ibyo bihe byo gusenga rero byanyegereje imana intarura mu mpagarara bimpumurize umutima numva ndahumuritse numva nge n'abana banjye na Yesu tuzabaho hanyuma none twabayeho byare nukuri nise w'impfubyi akamugabo w'abapfakazi kandi yabanye namwe ukurikije ubuzima wabanyemo n'umutware wawe ku cyaro wawe kuko ahari tuzamusangayo ndanamukunda cyane urugendo mwagendanyemo n'ibintu bitatu gusa nanubu wicara ugahita umwibuka avuga ati yo DS nize karita yagiraga eshatu nari fite umutware kimwe ga icyo wabarushaga ikiruta ibindi yarankundaga cyane ikimenyetso iyo nabaga ndwaye uzi ko umugabo wanjye yandwazaga twagiraga ikimoto cya Honda nari mfite urugo rwizereka ntago rwasabaga umunyu muri icyo gihe umuntu wabaga mu nzu y'itafari rihiye ahatamba ikinyabiziga ari urwemba ahubwo bari rukaze mu cyaro noneho hanyuma rero afite ikimoto rero cya Honda yaragendaga mu gitondo ubwo yabaga yanjyanye kwa muganga akamvana kwa muganga niho hanyijyaniraga kwa muganga akantahana akazana imiti noneho akaba ari nawe wibariza uko iyo miti nzayinywa noneho yaragendaga akajya ku kazi mu gitondo yagera ku kazi ntibimukundire akavuga ati ubu imiti ya saa sita ntiyayinyoye agahita afata ikimoto akaza yihuta akaza kumpa imiti ya saa sita umuntu w'umugore ufite abana kujya kumuha imiti akonana mbese yumvaga ashaka ko kunkurikirana kunkurikirana kandi no mu gihe cyo kumwica wende yari kuba yahunze akirukanka akarorongotana nk'abandi ko hari umugabo wa mukuru wanjye yaraje aramubwira umusanzire we aramubwira ati ariko ko abandi bari gunga ko ndi kumva amakuru ko bashaka kuza kubatwara wamba bari ugashaka ahantu wihisha aramubwira ngo hoya sinasiga umugore wanjye n'abana banjye niba twica batwikira hamwe si cyo si ikimenyetso gifatika bimeze nk'aho yatwitangiye wenda yari kugenda akihisha ahisha agaca hirya ariko njye sinari gushobora kwihisha n'utuhinja nuko ubwo rero icyo ni ikimenyetso hanyuma rero ikindi kintu numva nshaka kuvuga kuri we yakundaga umuryango yakundaga umuryango yaharaniraga uburyo bwose bushoboka ku buryo iterambere ry'umuryango rigenda neza ibyo ngibyo rero yarabiharaniraga cyane ku buryo aho ngaho nayo kintu hari ukuntu yagendaga akaza yataha akambwira ngo ariko akazana ibintu ntanazi byo mu marimantasiyo akazana ibintu byo mu marimantasiyo ntanazi akambwira ngo ariko ubu abana banjye baba bitayeho nkamubwira ariko se aba bana ndi mukase akambwira ngo igirayo ngo bwira ngo umuhungu twagiraga umukozi w'umuhungu akambwira ngo bwira yitwaga majoro ngo bwira majoro ncanira imbabura agacana imbabura agatekera abana be ibyo bintu azanye nge ntazi guteka akabitekera abana be yari yarabaye Kigali yari umusirimu cyane hanyuma rero akatekera abana b'utwo tuntu icyo ni ikimenyetso cy'uko yakundaga umuryango cyane hanyuma ndumva ari n'ibyo reka ngarukiraho ibyo birahagije hari ikintu uvuze nizihe niki ureba muri Creva ukabona yujuje nise Musa reka nkubwire noneho rero Creva we mu bana mfite guhera ku manu kugeza
kugeza na kuriya yavuga atuje kuriya niko papa yari ameze ari mu ramukazi wanje dukundana cyane nuko asoba n'umutware yari inshuti y'umugabo wanje cyane ajya buri gihe yabonye papi ni yari kuririmba ararira akavuga ngo ari kubona risi barasaga rero ubu ngubu abana bagenda bakora bahinduka musinga ni usa na se cyane ariko noneho karakteri zose za papa we zarifashe zijya muri papi nimo zituye ibintu byose akora mbona ari se hari n'ukundi se yakundaga kuza akankurura izuru gutya agakurura akazuru ngiye kubona mbona umwana yarabyadukanye naba niyicariye nigeze nabwo no yarabikoraga nkumva none numva kajinye uyu mwana wagira akankurura izuru noneho kacya akakurura ngo none asigaye abikorera Dorcas nararubutse ubwo nabonye umusimbura uba barabimubwiye ukiri umwana kubera ko udakubigukora nyine kubera ukuntu yahoraga abikora abwira wakantu we wowe uzi ko papa wari gutya yajyaga rero mubonaho utuntu twinshi twose nako twose uko se yari ameze kose ikintu uvuze numvishe Clever muziho gukeyaringa buriya urakavuze mpita mbona ko ariko kantu karakterize cyane yego cyane noneho kandi ikindi no mba mbona ahagaze neza mu mwanya wa se suko n'abandi bana batamba hafi ariko we niba ariko yanubatse urugo mbere wenda akaba afite n'umugisha wo kugira ibyo ashobora abandi batashobora noneho umwihariko urenze nuko mba mbona nyine uko papa we yanyitaga akankorera buri kimwe cyose nawe uyu munsi aba yumva nta kintu nabura urumva ka kantu nyine ko gukeyaringa papa we na mu gitondo nahoze mbitekereza nkajya numva nabigarukiyeho ku ifoto ye nshaka kumupostinga numvaga mu gitondo sinzi uko byagenze ariko nafashe ifoto ye ndavuga ni uyu mwana wangiye kumupostinga nkajya numva namupostinga nkavugaho ibintu dadi wanjye inshuti yanjye mva namuvugaho utuntu twinshi kuko mba mubona mu isura ya se Asia nabahuje ubu na mama Clever ubundi mama Clever shakona nahuje n'abantu wenda badasanzwe banaziranye mama Clever umuziranye ute mama Clever tuziranye kera ndandi kubera ko nta muryango urebye yari afite ndibuka turi gufiyasanya ni nkaho yabuze ahantu njyana anjyana kwa Shangazi wiwe uri yotuye hari igitarama arambwira ati ariko hari n'undi mubyeyi umbereye mama iyo numva nshaka kuryama ku manywa ninjoro bwo njya kurara mu byumba by'amasengesho akaba ariho niryamira nshobora kugenda nkaharyama kandi icyo afite tukagisangira yaba ari bubwirirwe turabwirirwana nta kintu yanyima hari n'igihe njye kubona ngo nkabona mpaye inote y'ijana akambwira ngo nusonza uze kurya irindazi yaramfashe ntabwo nzabyibagirwa kwa kundi abantu baba ari abafiyase tujyayo n'amaguru yari atuye ku giti cy'inyoni hejuru y'umuhanda ubuzima nyine ari danje ari hatari umubyeyi mwiza uko umureba ni mwiza uko ku mubiri asa no ku mutima niko asa aca bugufi yakunda Imana ndabimukundira ndabimwubahira ubwo twaragiye dusanga umubyeyi mwiza dutekeye agacyayi k'amata sha adutekera n'agaceri n'akanusi k'ifiriti arangije atugurira n'indagara indagara z'inuza zindondi ntabwo yabyibuka twaragiye ambonye arampobera cyane ararira ati niwe wanyemereye umuhungu ndamubwira ati ni njyewe uzamufate neza
ndamubwira ati nange ndahari ku bwanyu kandi ndahari ku bwe aratwakira hari nka saa mbiri saa moya numva ndamukunze numva ndishimye noneho ikintu naje kumenya nuko naje no kumenya ko ayo mafaranga atwakirijemo yari yayikopeshe yari yayagujije we ntabwo yabyibukaga ariko Yesu amumpera umugisha ariko umuntu nyine yibuka ibihe akumva akumva ubwo rero urumva tuziranye kera guturuka mu 2010 2010 ubwo tuziranye birumvikana urumva ubwo ni navuga ni nyokobukwe nyirabukwe yego ubu rero urabona ko ntekereza ko hari ubwo bigera gutekereza ko muzahurira mu kiganiro ya ntabwo niyeze mbitekereza ariko mu buzima dusanzwe turakundana turasengana yego nagiye mwigiraho utuntu twinshi cyane yego urumva rero ni Imana yabiteguye ubwo igihe cyari iki ngiki kugira ngo n'icyo gihe tujyayo nabonye ukuntu ari abakene mbona ukuntu yubaha Imana numva isengesho ya bundi hari umuntu usenga isengesho ni ukuri ukumva ryageze ahandi hantu ndavuga ati umubyeyi umeze gutya wubaha Imana usenga namwigiyeho utuntu twinshi niyo mpamvu ngeze no mu rugo ubuzima bwadukubise nakubitaga agatima hariya twagiye numva nanjye ngomba gukomera mu buzima yego ngiye kuguhereza umwanya urabona ni umuntu nanagushimiye kugira ngo uzamwegere cyane kubera ko ni intwari ko gufata abana batatu ukabarera uri umwe mu buzima bugoye bugize iki ukirinda gushaka undi mugabo ubu birakara agahita agenda cyangwa akaba yanakwiyandarika akwiye ntabwo yabyikojeje ngo agire ni ikintu gikomeye cyane cyo gushimirwa tujye dushimira abantu bakiriho kugira ngo bigire mumpere mikorofone agiye kumbwira bavuga ngo urugo rutarimo umugabo rurasuzugurwa ni ibivugwa ariko sinzi niba ushobora kuba warahuye nabyo ariko ni ibihe bikomere watewe na sosiyete muri urwo rugendo urugo rutarimo umugabo ntabwo babeshya rurasuzugurwa nyine bararuvogera ariko nkongera nkavuga iki biterwa na nyirarwo urusigayemo buriya nta muntu wakuvogera utamwihaye ubundi mu kinyarwanda aravuga ngo wihaye imbwa ziramurya yego ariko iyo wihagazeho buriya abana banjye Claire yakundaga kubivuga akavuga ngo mama wanjye ngo ndamushimira ngo yajyaga ngo adukubita kandi kuko nabakubitaga cyane nkakubita mbabwira ngo sinshaka ko muzaba abana b'umugore nuko nakundaga kubabwira n'uwajya abivuga mu biganiro rimwe na rimwe abivuga ati mama yajyaga atubwira ngo ntashaka ko zaba abana rumva hashize ibyumweru bibiri mpfakaye muri urwo ruzerero twaje kuva muri stade kamarampaka aho twari twarahungiye tujya mu gikave cyabaga ikamembe yo kwa muramukazi wanjye abariho bajya kuduhisha noneho hantu tuhageze twashoboraga noneho kurya ko batuguriye ibyo kurya badushyirira aho ngaho baduha n'abantu bazajya bajya kutuvomera amazi kugira ngo tubone uko duteka ni iki noneho abana batangiye kurya urumva twari tumaze igihe kinini tutarya batangiye kurya banyoye icyayi urumva Patrick yari agahinja noneho ariko Dudu na Clever bashoboraga gukina akana k'imyaka itatu n'ibiri bagakina mabuka arabatuka arabwira ngo ibi byana ngo bizatuma baza kunyica ngo n'ubundi ngo muri ibyana by'umugore ibyana by'umugore hashize desomene ibaze mu by'umwaro bibiri niba babaye abana b'umugore
aba bantu nzabageza bazakura be kuba abana b'umugore gute noneho rero ntabwo najyaga rero mbababarira mu bintu by'amakosa narabacyahaga cyane kugira ngo batazaba abana b'umugore warumbajije cyo ngo bavuga ko urugo rw'umupfakazi nyine ruvogerwa reka tubyite dutyo ni nako bigenda ku muntu wabyihaye ariko wowe iyo bikumiriye ntushake ko ibyo bintu bizakugeraho ntabwo bikugeraho ariko bitavuze ko igisuzuguriro cyo kiba gikiraho hafi mbese buri kuba umupfakazi ni igisuzuguriro uko wamera kose urasuzugurwa urasuzugurwa urabona nkanjye hagiye habaho igihe cyo kuntu bakantwara abana gihe kikazagera bakagaruka n'ubuzima bwoye ariko ibyo byose rero byaterwaga n'iki no kunsuzugura bakabona nyine ko ntacyo maze ntacyo nzageza ku bana ariko nyanumva shimira Imana nshimira Imana ko hamwe no gusenga hamwe no kwegera Imana Imana ishobora ibidashoboka hanyuma rero abubaha Imana twebwe ntitunavuga ko nta nubwo batubona nk'abanyagisuzuguriro asi yageze kuvuga ko Imana ivugana natwe tuba dufite amasezerano y'ibyo Imana ivugana natwe niyo bagusuzugura uvuga ati ariko hari ijwi ry'Imana numvise hirya y'iki gisuzuguriro hari neza nzabona buriya abantu badakijijwe n'izo ngorane bahura nazo bamusuzugura nka kuriya kiheba kuko nta rindi humura afite ariko twebwe kuko tuba dufite iryo humura ryavuye ku Mana uravuga ati reka nihangane nshinyirize hirya y'ibi biri kumbabaza zabona ineza y'Imana kandi kuko narayibonye ni ukuri ariko baba bazi wari uri kunyereka udufoto ukuntu wanganaga ubu ngubu bakurebye nda uko tuzasa ntikurahishorwa yego Asia wowe hari ibyo ushobora kuba umaze guhura nabyo mu gihe umaze ya nyine ibyo avuze ni ukuri iyo umutware mubuze ibyagutinyaga biragutinyuka umuntu wese akumva yakubwira amagambo nyine yiboneye umuntu wese akumva yaza kukureba igihe yiboneye ariko icyavuze ni ukuri iyo wiyimye ibishaka kukuvogera n'ahantu namwe byaguhera nta naho byanaguturuka yego uracyari mutoya urumva ushobora kuba urutaho wenda gato ku myaka mama Creva yapfakariyeho ntagiye utekereza kuba washaka urumva ufite n'abantu benshi urera mu rugo ukavuga ati ese iyi mirimo nzayifasha njye njyenyine nkeneye umuntu uza kuyimfasha ntabwo ibyo ubasha kuba wabitekereza yewe ntabwo nyafata igihe cyo kubitekerezaho kuko numva hari byinshi nyiri kubaka muri njyewe ariko sinzi igisubizo nshobora kuba nakwihereza igihe nabitekereza nanjye ntabwo nzi icyo ari cyo yego turi no kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nifuza kubahuza ni ibintu natekereje mu gihe gitoya ndavuga ati abantu bafite umusozi bazamuraho abantu iyo ushimye cyangwa iyo uvuga ibyo Imana yagukoreye ntabwo uba ukivuga amashimwe gusa ahubwo uba uri ya mashimwe yigendera mama Creva niwe we biramurenga agategura ko Mana ntaguhereza iki ntabwo mujya ujya ubitekereza ahubwo ati Mana ni igiki koko na guhereza buriya ababasha no kubabona ntago ari ukubanganaga ndivuga ngo buretse bambare bampe kudufoto babashe kubona iyo ushobora kukubona ubu ngubu ntabwo ataka ibintu bavuga ibintu by'abarokore baba bavuga ni ibiki ariko ibintu by'abarokore birakoshe reka mbashimire Imana ikomeze ibatsindagize kandi ibyiza dukomeza kubonera kuri iyi si tuzabashe no kubibona mu ijuru abatware banyu mwabuze bakoze ibikomeye bo bari ahantu heza rero tumaranire natwe kugira ngo
tuzabasangeye icyo bagombaga gukora baragikoze mu gihe gikwiye. Bura nibyo nabwiraga umuntu avuga ati nta muntu ukomera. Komera Imana yonyine. Mu gihe umuntu atabasha gutsinda urupfu. Nta mikomerere. Ntayo. Nicyo kintu Imana kandi ijambo ry'Imana tubwira ati niyo nzira itugeza mu ijuru yonyine. Yego reka mbashimire kandi ntekereza ko nabakurikiye ikiganiro hari icyo bakuyemo mubishyire muri comment kugira ngo urwo rugendo uko barabivuze none ni ibintu bizahoraho ukubireba ukiri mutoya ariko ejo ushobora kuzaca mu byo banyuzemo umenye uko ugenda inzi ibyo waba ufite wabwira abantu bikuru urambaza nyine nange nsubize oya muri rusange biri ku mutima wawe bwawe yego icyo mfite ntabwo nagenda ntabashimiye Imana. Imana ni nziza n'umugwaneza. Bikimara kumbaho nyine nibazaga imibereho nkumva sinzi ukuntu nzabasha kubaho n'urubyaro ariko Imana igikora ibirenze mu buzima nyine bwacu ibyo twebwe dushoboye aho ibona ko nyine twananiwe Imana ijya yururuka ikabasha gukorana natwe ibintu bikomeye. Amashuri y'iki gihe murayazi nyine kunahenze imirire nihatari ibintu byarahenze numvaga nyine hari kundi kuntu bigiye kumera ariko hari ijambo ryiza riba muri Bibiliya rivuga ngo Yesu ni se w'imfubyi kandi akaba n'umugabo w'apfakazi. Muri aya mezi maze nagiye mbona Imana ngenda mbona amaboko y'Imana maremare akorana nanjye iby'ubutwari abana nanjye aho ntabitekerezaga Imana igenda iseruka. Ndashima Imana yuko abana babasha kujya ku ishuri tukabasha kurya. Imana yakoze ibirenze n'ukuri. Numvaga nabashimira Imana kandi mbwira na bagenzi bacu nyine mutureba mu kuri kamera Yesu abadukomereza umutima aho ubona ugeze bikugoye byagukomereye utabaza Imana yo mu ijuru izajya yururukira kukumva nirangiza intakore. Ntabwo nayo kugenda nashimye Imana. Ikindi cya kabiri shima n'abantu nyine bareba amacano bose ni abantu bamwe. N'ubwa mbere ngeze kuri ino cano yanyu umuntu wese wambaye hafi muri ibi bibazo byambayeho ku isengesho gukorera korana narabibonye ari inkorera ku bikorwa kumbaza ati mwaramutse mwiriwe mute abana bameze gute ubwo bufatanye bwanyu n'Imana. Ndabashimiye Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera iyo rizirikana kandi izana n'abampere ubugingo bw'iteka kuko nibwo duharanira twese kandi dukomeze tubishyire n'imbere. Yesu abampere umugisha. Murakoze cyane. Yego. Mama Creva n'umukobwa wawe yari kugenda mu rugendo wanyuzemo nize nama wamuhereza nta bindi bintu bidasanzwe murebe umubwire Imana iruta izindi mu buzima ni ukwihangana. Hanyuma rero Asiya umukobwa wanjye mwiza nkunda ubundi ndi mu bantu bamenye cyane mbere y'abandi ko umutware we yitabye Imana. Ndumva narabimenye ako kanya mpita muhamagara arabinyemere arabimbwira ati niko nanjye mbyumva tugiye kujya kureba hari mu masaa tanu z'ijoro. Nahise ngira ubwoba mpita ntekereza ubuzima nanyuzemo ndavuga ngo Mana wemeye ko Asiya nawe azamuka uyu musozi uterera gutya ariko ndashimira Imana ko Asiya asa gutya asa. Amena. Ndashimira Imana ko Asiya yambaye agakanzu gasa neza.
nambaye neza cyokoze mana ndamushimira imana uko mubonye buri gembo nasa neza bikanezeza umutima wanje biranashoboka ko buriya bikibiriya bintu bikimara kuba hari abantu batekereje bavuze batawa rekana wabone ago babura babaho abo bantu babaho ntibabura sinibabura bakavuga ngo araje abone ariko ndashimira imana inyuranya n'iby'abantu batekereza ko abantu batwifuriza ikabinyuranya ikarema ibindi bihabanye n'ibyo batwifurizaga mana ishimwe rero uyu munsi ushobora kurya ushobora kwambara ushobora gutunga abana ukabishyirira amashuri n'ababandi bose b'inzahuke bose ukamenya uko ugomba kubagenza Imana ishimwe ko abana bawe ushobora kubatwara mu modoka ukabajyana ku ishuri ibyo bintu byose Imana ibishimirwe hanyuma rero nkakubwira ngo nkurikije dukurikije iby'amaso yawe yabonye ntibizagutere kuva kuri Yesu ahubwo bizagutere kurushaho kumwegera najyaga nkunda kubwira abantu ngo naho ibibazo byaza bikaza ari byinshi n'ubu amajwi akaza kubwira ngo Imana ntayihari ntukarwana usohoka mu gakiza ahubwo ujye urwana winjiramo cyane kuko niho ubutabazi bw'Imana buba n'ibi ngibi byo kwapfaka biri muto nange napfaka indi mutoya hamwe no gusenga hamwe no kuyoboza Imana inzira mbese ntuzave mu mwanya wo kuyoboza Imana inzira niho uzakura intsinzi ushobora kubona ibyo kurya byose ariko Satani akaza kukubwira ati ko hari icyubura akakubwira ati hari icyubura ntabwo nakubwira ngo mere nkanjye bizaterwa no kubyumva nanjye mfite uko nabyumvise ariko hari ukuntu Pawulo yigeze abyandikira Abakorinto arababwira ngo icyaba cyiza kuruta ibindi nuko mwamera nkanjye kuko hari igihe utekereza ko aho ugi uko wenda kuba wagenda ugashaka umugabo ariyo mahirwe wenda ariko hari aba bafite nabo barira hari abafite abagabo barira hanyuma rero ugenda bafite benshi baza kumbwira bati tusengere dutabare dusengere undi twajyaga turapfuye turashize hanyuma rero naje gusanga aratariho igisubizo kiri Imana iguhaye umuyobora ikabona ko ikwiriye kugundi mutware ntago nabirwanya ariko nanone ubishoboye ukigumira ukirerera bane bawe nanjye ubu nareze batatu banjye kandi numva nta gisuzuguriro biteye ubwo mbibonamo amashimwe akomeye kandi ikindi buriya iyo wanafashe umwanzuro umeze gutyo abana barabikubahira barabikubahira cyane njya mbibona ko abanjye babinyubahira bakavuga ati mama ni intwari bakambwira utuntu cyane nk'iyo nagize aniversaire bavuga utuntu twinshi bakamvugira utuntu bakantomora hanyuma rero nkumva binejeje umutima wanjye nkavuga ni wenda iyo nkiba naragiye bakarorongota n'abananiwe kubana na se wundi bavuganye na wundi ubwo na se n'undi mugabo ni se wundi ubwo iyo bari kunanirwa kubana na se wundi bakarorongotana bakabaza amayibobo nashimwe mba mfite ariko uyu munsi mfite ishimwe rinyuzuye kandi nkumva mbihagaze ejo bundi hari akantu kambayeho n'ubu sindakumva nahoze nari ndikubwira abantu ndikumva ndi mukinya hari akantu kambaye ushaka mbabwire kwihangana ni ibintu byiza kandi Yakobo niwe wabyanditse aravuga ngo mwemere ko ari iby'ibyishimo nimugubwa gituma n'ibibagerageza bitari bimwe kuko ngo kugeragezwa ko kwihangana kwanyu gutera kwihangana hanyuma rero ngo mureke kwihangana gusohoza umurimo wako hanyuma ako kantu kambayeho rero nabonye nari nanabipostinze ndavuga ni mbonye izi ni imbuto zo kwihangana nimbo ndasoroma reka bari konsoreza ako kantu ejo bundi hari korari y'iwacu yitwa Benezeri yari yasohokeye ahantu bariko mu buryo bw'umusangiro hanyuma rero kubera ko dukundana nanjye turajyana hanyuma rero tujyanye rero tugezeyo nyine noneho bagerageje amakupura hanyuma impano ariko nyine hari abantu bameze nkatwe batari bafite ababaha impano
noneho korari ibatekerezaho iyi korari Imana yimpera umugisha aba babatekereza baravuga kuko bo badafite abo bahana impano reka natwe tubategurire babategurira impano bamaze kubategurira impano rero baraza bampagurutsaho nari nicaye kugira ngo bajye bampereza impano aba n'injye zibaha nka mukuru wabo wababanjirijemo kuri uyu musozi kandi koko mu barimo n'abana batoya bapfaka ejo bundi bamwe bangana na si abandi bari hasi hanyuma rero ndagenda nyine bakajya bampereza impano nka zibahereza nkabahobera nkababwira utugambo twiza nimukomere Yesu wacu ni mwiza n'umutware kandi koko Yesu ni umutware mwiza nyuma rero mbaha impano nzirangije maze kuzibaha tumaze kubaha impano subira mu mwanya wanjye njya kwiyicarira noneho bahaye perezida w'abaterankunga ijambo aravuga ngo atari yagira ibindi avuga aravuga ngo mama Dudu naze hano abatanze nyine bamwe banyita mama papi mama Creva abandi bakanyita mama Dudu mama Dudu naze hano hanyuma ndaza ahamagara n'umudamu we umudamu wanjye nawe nanyegere ahamagara n'undi mwana wa mwarimu Fayina bamuzi ari umwarimu mwita impanga yanjye kuko ubuzi nawe yapfakaye muri 94 turi mu kigero kimwe uyu nguyu wamuzi cyane ase yavuze cyane n'ingerabukwe nawe yego we n'ingerabukwe cyane kundusha hanyuma rero ati hari umuhungu we bati jado nawe nahaguruke aravuga ati ikintu gitumye mpagurutsa mu Madudu ngahagurutsa n'umuhungu wa mwarimu Fayina mama Dudu na mwarimu Fayina bahuje amateka amateka yabo yenda gusa ariko atababa mama babaye icyitegererezo ati namwe mwese muri kuza mwinjira muri ubu buzima mujye mubareberaho hanyuma arangije aravuga ngo nanjye ndumva ashaka kubaha impano wari uzi ko mu mbuto aza kwihangana tuzasaruramo n'amadolari hanyuma aravuga ati ndumva ashaka kubaha amadolari aduha amadolari aravuga ati mama tumuhaye amadolari na mwarimu umuhaye amadolari umugore wanjye ati iwacu rwose turuzuzanya ejo azajye kuyarutira hanyuma ayanshyikiririza aba babyeyi baguramo inyana nanjye nahise numva hari ikintu nzayakoramo kizaguma kikanyibutsa hari ikintu ushaka kuyakoramo kizaguma kikanyibutsa noneho rero reka mbabwize ukuri navuze nti nicara ahandi ndavuze induru mu bantu sohokamo ndirukanka njya hirya mu matarete mvuze induru ndarira ndavuga ngo mana ibi ni ibiki reka mbabwire ntabwo nigeze shimishwa cyane n'amadolari kuko ayo madolari yampaye hari igihe njya mfata amafaranga arenze ayo avuye mu bana muri za mpinja zanjye hari igihe njya mfata abana banjye bajya banzanira amafaranga aruta azava muri ayo madolari ko sindayavunjisha hanyuma numva aba bantu babikwe uyu muntu Imana imuha umugisha utagabanije mwinshi kudutekerezaho akabona dukwiriye impano ariko ntabwo njyewe nahaye agaciro nubwo nayo nayihaye agaciro sinahaye agaciro impano cyane ahubwo nahaye agaciro amagambo aherekeje iyo mpano ubuhamya nibwo nahaye agaciro numva ndatekereje we nsubira inyuma mu myaka 30 nsubiriyo nsubiriye muri iyo myaka yose nanyuzemo y'umubabaro ndavuga ngo none uyu munsi mu myaka 30 harageze ko babwira abantu ngo uyu muntu ni icyitegererezo mu mwigireho ntekereza inzira zose nanyuzemo z'ubutayu mbona ubuhamya n'ubuhamya nabonye nibwo bwanejeje hanyuma nkabwira Asiya murumuna wanjye mu byo kwizera n'uyu musozi turiho nkamubwira ngo hanyuma muri byose turwane ku buhamya niyo nama ya nyuma bwo ibyo byose mbivuze nshaka kumubwira ngo reka noneho turwane ku buhamya imyaka yose dusigaje n'igihe Imana yashimye n'uburyo Imana yashimye ko tumera gutya
hanyuma rero twite ku buhamya hanyuma nyuma y'igihe tutazi buzajya bwivugira hanyuma bunafashe nabandi yego mane baho umugisha ndabona imvura akavura kaduteye tatubenye ku musozo tubashimira nabakomeje kubana natwe ni inkuru nziza tunakagaruka muze turwanye umwanzi Satani nawe azagira ute azaduhunga yego amahoro y'Imana akomeze kubana namwe reka dusenge kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu dushimira Imana ko yabanye natwe Imana cyacu turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi byawe mwami turagushimye tugushimiye ibyo wakoreye aba babyeyi ni ibintu bikomeye kandi tugushimiye ko wabanye n'abadukurikirana impande n'impande turabigushimiye mwami reka rero ibi bintu dutanze mwami bizagira abo bifasha bibave ku rwego rumwe bajye ku rundi ikingenzi cyane baze bahunge umwanzi baze bakuganaho mwami kuko ari we shingiro ry'ubuzima batweretse ko abantu benshi babuza amahoro bafite ibyo kurya ariko ntibahaga bafite ibibatunga ariko ntibanyurwa kuko babuze isoko y'amahoro ari wowe Yesu reka rero mwami ukomeze ubane na burumwe wese tubigusabye tukwize ku izina rya Yesu Kristo amen inkuru nziza TV